uzabona abantu ahakoreshwaga yego bakoresha yi nkaho ari impundu bari kuvuza ukabwira umuntu ikintu akakubwira ngo yi ngo yi oya nta ni yego ntabwo ari yi cyangwa ngo hoya oya koya yo kureka yo ngaho tekereza wandikiye umuntu wamwandikiye urugero ubutumwa bugufi uti muzantegurire inama nzazaho ngaho ariko ukandika ngo ko muzanshakire intama nzazaho ngaho wenda ni intama washaka yokubanga noneho undi akandika ngo muzanshakire inama nzazaho ngaho bakagira gutya bagategura nyine inama ubwo nuko ngo intama yo kurya n'inana ata bitandukanye n'inama ya meeting yo ni nayo nyine gusa n mu cyongereza السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترى بس هو جام هيري هوسة مو بيبي زيجي هوجو مو توريرت كوسة. نو هانزة يورغواندا. دو سايمانا يو كوي أباه ميجيشاني مهزايو. إكابا هوندا غزاو نما هورو يا يو أهو موري هوس. تبا زنيرو متمير غوا. مشيتي نبوب غامبر تونا تشيري كوري شيني أشو. أدينا يو شيني أشخاص شرف ناي سينغا. أرزا كوزا كوت كيب غيرا. هانيما توزنو كوري برا هامي إنسان غانيا ماتيكو. Yibyo dushobora kuba twavugaho bifitiye abanyarwanda kamaro niyo mpamvu tugiye kumuha umwanya abanza twibwire mbere ya byose kwanza kugira ngo turebe icyo turi buze kuba twavugaho kuri uyu munsi murakoze cyane Shehe Ashrafu ndabasuhuje nshuti bakunzi w'uyu murongo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi nitwa Banzubaze Onesfor Amani abenshi banzi nka Banzubaze Amani ariko burya Onesfor naryo ni izina ryanjye ndetse muri iyi minsi ni naryo riri mu byangombwa byanjye kuko Amani ntabwo ubu ngubu mu byangombwa ryanjye ndi kurikoresha ariko nkaba narasabye ko ryasubiramo umuyisilamu mfite imyaka ishobora kubiri muri 50 kubera ko ntabwo nzigihe neza navukiye ntabwo nzigihe neza navukiye iyo mfashe ifishi yanjye y'abatisimu yakoreshejwe ubwo nahabwaga isakaramentu ryo kubatizwa yego nkafata nibiri mu makuru y'irangamimerere mu murenge no muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo bihura niyo mpamvu urumvuga ngo ntabwo nzi igihe neza navukiye no kuba ntazi igihe navukiye ntabwo ari igitangaza kuko hari abantu benshi batazi igihe bavukiye uretse ko gusaba bafite itariki niyo bavuga ngo niyo twavukiyeho ntuye hano mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge usanzwe nkunze kugaragara mu bintu byo kwigisha nkaba ndi n'umuvugabutumwa nkaba nkora no mu kigo cy'itangazamakuru cya Voice of Africa ndubatse mfite n'abana batanu Banzubaze Amani turamwakiriye kuri channel yacu ya Sheikh Ashraf Ndayisenga twishimiye kuza kubana natwe uyu munsi kandi turanezerewe cyane ku kuba turi kumwe na mwarimu ngewe muzi nka mwarimu mu bijyanye n'ururimi wenda makuru mperuka nuko wigeze kwigishaho kuri sinzi niba ukihigisha ariko ubundi sira cyahari CSK iyo bitaga CSK cyangwa se CSK ya mbere ikombi heruka nduva uri mwarimu nari umwarimu ariko reka no gukoresha ngo nari umwarimu ahubwo ndacyari umwarimu ntabwo kuba umwarimu bijya birangira kuko ni umuhamagaro ntabwo ari umwuga ahubwo ni umuhamagaro cyane ushobora kuba ntigishiriza mu ishuri ariko no mu buzima busanzwe ndi kwigisha cyane mwarimu rero wigisha abantu ibibafitiye akamaro kandi byiza yaba ari mu idini ndetse no mu buzima bwabo busanzwe abafite umwanya ukomeye cyane mu idini y'ubuyisilamu buriya twebwe dutozwa ubuyisilamu budutoza kubaha umwarimu kubera yuko twese aho tugeze nibyo tubasha kuvuga ni ukubera uruhare rwa mwarimu mwarimu guhera muri materinere umwana mwarimu wa mbere kwanza w'umuntu ni umubyeyi nyina w'umwana niyo mwarimu wa mbere yigamo nk'uko vatel umu madrasa nyina w'umwana ni ishuri rya mbere anyuramo hanyuma akaza n'abandi barimu umuntu agenda ahura nabo guhera muri materineri kuzamuka primeri gukomeza aho bose rero muri abantu b'agaciro cyane niyo mpamvu tububaha
ni nayo mpamvu nifuje yuko twazagira uno mwanya ukatuganiriza natwe buriya abarimu dutandukanye n'abandi bantu abarimu n'ababyeyi abarimu n'ababyeyi duhora twifuza yuko abo twibarutse n'abo twigishije bazagera mu ntera twebwe tutashoboye kugeramo yego mu gihe mu buzima busanzwe hari ubona wiguriye imodoka akumva yuko yaguhirika cyane ariko nkanje niba narize amashuri makeya banifuza yuko umwana nigishije we yaziga menshi ku buryo ndetse yazagera mu rwego ntagezemo akaba yananyigisha yego ibyo tubisangiye n'ababyeyi umubyeyi nawe yifuza ko buri gihe umwana we yazashobora kugera aho we atashoboye kugera Uno mutima wa mwarimu ni nayo mpamvu ubuyisilamu bukomeza kubahisha umwarimu kandi bukamuhereza umwanya akwiye bukanadutoza kumuha icyubahiro cye. Ku nsanganyamatsiko y'ibyo nari natekereje yuko twaganira cyane cyane ku bijyanye n'ururimi, ubwo urumva iyo bavuze ururimi mpamya yuko n'umuco bijyana. Sinzi niba babanza kunkosora wenda ashobora kuba ibyo mvuze atari byo. Ibyo uvuze nibyo. Nari natekereje ku byo twavugaho icya mbere navuze ati uze kuza kudusangiza ku bushishozi bwawe n'ubumenyi ufite mu bijyanye n'ururimi n'umuco ku gaciro ko kumenya ururimi rw'ikinyarwanda kubera ko turi abanyarwanda nanjye uri kuvuga busanzwe mbarizwa mu gisate cy'abantu bakora ibwiriza butumwa aho mba ndi hose iyo nsomizo aya muri Qur'ani ziri mu cyarabu nizo hadithi ziri mu cyarabu iyo ngiye kuzisobanura ntabwo nsobanura mu kidage cyangwa mu giholandi cyangwa mu giki ahubwo iyo ngiye gusobanura mvuga mu kinyarwanda nicyo kirimo inkoresha cyangwa se nirwo rurimi inkoresha iyo ndi gusobanura nakaye gaciro ko kumenya ururimi rw'ikinyarwanda cyane ko arababona yuko ntacyo bivuze nubwo wakwivugira icyongereza gusa ntumenye ikinyarwanda kandi uri umunyarwanda ubundi tubanze tumenye ngo ururimi ni iki yego uriya ururimi ni igikoresho nk'uko abantu bagira ibindi bikoresho ni igikoresho cyifashishwa mu kugeza ubutumwa runaka kubagenewe ubwo butumwa no kuvuga ngo kugira ngo ubutumwa bugere aho bugomba kugera hagomba kuba hari uvuga utanga ubutumwa nuwo aha ubutumwa igikoresho cyangwa se inzira ari gukoresha yo kugira ngo ubwo butumwa bubugereho ndetse hakaba n'ubwo butumwa ugaribwo buriya ubutumwa ujye utwara imodokari ntabwo uzasanga ahantu handitse ngo ntuhagarara ahangaha cyangwa ngo ntuvuze ihoni yego ahubwo uzasanga hari icyapa kibivuga kiriya cyapa nacyo hari ubutumwa kiri gutanga yego umupolisi navuze ifirimbi hari icyo azaba akubwiye si ngombwa yuko azavuga ngo ihute mu rurimi rero narwo ururimi ni ingenzi mu bikoresho byifashishwa kugira ngo umuntu ageze ubutumwa kuwabugezaho ni ukuvuga ngo hari nyakuvuga ni njyewe uri kuvuga hari nyakubwirwa ni wowe uri kubwirwa hari n'icyo nshaka kukubwira ubona ibintu bitatu icyo nshaka kukubwira n'inzira ndi kukinyuzamo icyo ni cya kane buri umuntu mu kanya nageze hari ahantu handitse ngo ivuriro ariko nsomye mu cyarabu hejuru sinashoboye kumenya ibyanditseho uretse ko nacishirije nti buriya biriya biri hasi handitseho ngo ivuriro yego nibyo biri hejuru nibyo bisobanuro bya biriya biri hejuru ntabwo nashoboye kumenya gusesengura neza cyangwa se gufindura yego ziriya nyuguti mu rurimi rero nabyo ni ngombwa yuko ururimi ndi kukubwira ushobora nawe kurwumva yego hariho igihe umuntu ashobora kuntuka mu cyarabu aramutse ntutse mu cyarabu ari guseka nakwishima cyane kubera iki sinashoboye kumenya neza ibyo avuze nanjye ndamutse mututse mu kinyarwanda nawe akoresha urundi rurimi atazi ikinyarwanda yego nawe ashobora kugira ngo ashobora kwishima uzarebe umwana mutoya uzamubwira amagambo meza ari kumubwira urakaye azahita arira kubera iki ntabwo yashoboye gufindura neza ubutumwa buri muri bya bindi wamubwiye yego muntu uza rero mwibwiriza butumwa noneho reka duse nk'abantu binjira mwibwiriza butumwa yego ikinyarwanda ariko turajya mwibwiriza butumwa ariko dukoresheje ururimi rw'ikinyarwanda ibirebye nko muri kano gace u Rwanda rurimo
nahoze nsoma ibyerekeranye n'ururimi rw'ikinyarwanda n'uburyo rukoreshwa muri kano gace cyane rukoreshwa n'abantu bageze muri miliyoni barenze miliyoni 37 mu Rwanda turacyari miliyoni zitaragera kuri 16 ni ukuvuga ngo abo bandi basigaye bari muri kano gace mu Burundi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu majyepfo ya Uganda mu burasirazuba bwa mu burengerazuba ntabwo ari mu burasirazuba ahubwo ni mu burengerazuba kuko niho hegeranye n'u Rwanda nahoze nsoma yuko mu duce twa Gisoro hari haruguru muri za Uganda mu Bufumbira muri za Kabare muri za Kasese muri za Ntungamo muri za Mbarara n'ahandi mu Buha aho hose twabonye nabonaga yuko harimo abantu bavuga ikinyarwanda ngera mu Burundi nsanga abantu baravuga ururimi rw'ikinyarwanda nubwo bavuga ikirundi umwanditsi akaba n'umunyendimi nyakwigendera ntekereze ko numva yaritabye imana nyakwigendera Muswahili Pole hari igitabo cye yanditse ntabwo nibuka izina ryacyo ariko yaravuze ngo ngo banyarwanda ere barundi so sont des frères et sœurs ngo abanyarwanda n'abarundi ni nk'abashiki n'abasaza ndetse yongeraho ngo n'ikinyarwanda n'ikirundi ni nka mushiki na musaza yego niyo mpamvu buriya iyo umurundi n'umunyarwanda bari kuganira badasabamo umusemuzi hagati yabo iyo umuntu aganira n'undi mu rurimi ntibisabe yuko habamo umusemuzi izo ndimi bari zimwe cyangwa se zifitanye isano rya bugufi yego ku buryo umuntu nibura ibirenze 90% ashobora kubyumva ujya mu Burundi byari byo byose ugatanga inyigisho mu misigiti yawe cyane kandi ukazitanga mu kinyarwanda abarundi ntibakubaze ngo uvuze iki n'abarundi nabiyo bageze mu Rwanda bashobora gutanga inyigisho mu nsengero zo mu Rwanda ntitubabaze ngo bavuze iki uramutse rero ukoze ibwiriza butumwa muri aka gace muri aka karere k'ibiyaga bigari ukarikora mu rurimi rw'ikinyarwanda ntekereza yuko umugambi wawe wagerwaho utiriwe witabaza umusemuzi bivuga yuko rero ururimi rw'ikinyarwanda rufite agaciro muri aka gace rufite agaciro gakomeye cyane ariko uramutse ukoze ibwiriza butumwa ukoresheje ururimi rw'icyarabu gusa ari narwo ururimi Korani yamanutsemo ntekereza yuko abakumva ari bakeye ni nayo mpamvu hakoreshwa imbaraga zose kugira ngo igitabo gitagatifu cya Korani gihindurwe mu kinyarwanda ntekereza yuko nibura hari imbaraga zakoreshejwe bityo mu nyemerere nanashimire umuryango w'abayisilamu mu Rwanda wakoresheje izo mbaraga ugashyiraho komisiyo ishinzwe guhindura igitabo gitagatifu cya Korani ndetse icapwa rya mbere rikaba ryarabaye ntekereze yuko icapwa rya kabiri naryo ryaba riri bugufi kugira ngo ibyarivuyemo bigere ku bantu nkaba navuga yuko rero ururimi ruramutse rutariho ururimi rw'ikinyarwanda nirwo ndi kuvuga ibwiriza butumwa muri kano gace ntabwo ryagera ryagera kubo rigenewe kugera icyo rero nicyo cya mbere atubwiye ku gaciro kajyanye no kumenya ururimi agiye aduha ingero zitandukanye ku ngero nziza cyane nk'uyemo ni zijyanye n'umuntu aramutse aba yavuga icyarabu yarangiza akagutuka mu cyarabu akagutuka seka ntushobora kumenya yuko yagututse n'umuntu uvuga ikinyarwanda nawe nuko bimeze bikwerekana agaciro k'ururimi ko ushobora gutukwa ntumenye ibyo bavuze yeyo bashobora no kwanzura yuko ugomba gucibwa umutwe ntunabimenye ko ari byo bavuze ikindi cya kabiri narifuje kubazaho ni kijyanye amwe mu makosa abantu dukora iyo tuvuga ururimi rw'ikinyarwanda cyane ko twebwe nkatwa bari mu bijyanye n'ibwiriza butumwa twigisha ubuyisilamu twigisha abantu amanywa nijoro hari amwe mu magambo menshi dukoresha twubwacu batubwira nyuma y'uko tumanutse hari hejuru kuri mimbaro n'igihe tuvuye imbere y'abantu bakatubwira bati aha mu kinyarwanda ntabwo ari gutya bavuga gutya buriya rongeye mbona ko ari ingenzi burya nabyo gukosora amakosa yo mu rurimi nta hari igihe byagora no kumuntu yakosora yose agashira ariko byibura hari amakosa mu cyaro babyita ngo ni al akhta ush sha'i'a
hari ya ndevugwa cyane kurenza kandi byagakwiye ko umuntu yayirinda kandi bigashoboka nicyo babitubwira mu mwarimu urakoze cyane buriya hari amakosa dukora yego ntabwo ndi buvuge ngo mukora dukora yego kubera ko mu bayakora nanjye ndimo yego amenshi burya burya ntabwo dukora amakosa tuzi ko ari amakosa yego ahubwo tuyakora mu buryo natwe tutazi hari nk'ikosa dukunze guhuriraho ikosa ryingirwa nshinga ati ngo intumwa y'Imana Muhammad Imana iyihe amahoro n'umugisha yaravuze ati yaravuze ati yaravuze ati ntabwo yavuze ati yaravuze iti Muhammad yaravuze iti oya Muhammad yaravuze ati Imana yaravuze iti umuntu yaravuze ati ndavuze nti nuko ngo iyi ngirwa nshinga dukunze kuyikoraho amakosa menshi yego nuko ngo ugasanga niti inka iti umuntu iti abantu iti tuba turi kwangiza ikinyarwanda iyo bayita ingirwa nshinga nuko ngo akenshi na kenshi iyo tugiye kuvuga ntabwo dusanisha isanisha ni ukuvuga ngo niba ari umurima uti ahantu hati ikintu kiti ukuntu kuti ibyo babyita isanisha ni ugusanisha ni kimwe na burya nuko bavuga ngo umwana keza umwana rwiza umwana cyiza umwana heza oya ni umwana mwiza ni ahantu heza ni ukuntu kwiza ni abantu beza nuko ngo nka wa mwana ubaza akabye ati mfite imyaka gatandatu mfite imyaka gatandatu buriya amanota wamuha angana n'amanota angana nk'amanota waho umuntu uvuga ngo intumwa y'Imana yaravuze ati oya ni intumwa ni iti cyangwa se umuntu yaravuze iti imana yaravuze iti imana yaravuze iti ni imana yo ni iti ubwo n'umuntu avuze ngo imana yaravuze ati ubwo ni amakosa na imana yaravuze ati ni nkaho imana yavuze hakaba n'undi muntu wahise avuga ati ariya amagambo buriya ntabwo ari ay'imana ahubwo ni umuntu wayavuze hanyuma ubwo iyo dukoresheje Allah yaravuze ati Allah yaravuze ati kuko ni izina bwite Allah yaravuze ati nyagasani yaravuze ati ubwo n'umusore wacu turi kumwe cyubahiro tukavuga duti cyubahiro yavuze ati kubera ko ari izina bwite cyubahiro yavuze ati umuntu yavuze ati hanyuma ku mazina rusange dukoresha iti oya biterwa n'inteko iryo zina ririmo niba ari umuntu ni izina rusange ariko ntabwo umuntu uri mu mugereranye n'inteko ya cumi umuntu kubera ko ni mu ni inteko ya mbere amazina ari mu nteko ya mbere harya hari ibintu twajyaga twiga mu kinyarwanda umbabarire uri unsubije kure cyane ya rabbi hari ibintu twize muri primaire mu kinyarwanda by'inteko niba ari mu ba mu mirima kibinene rukata ubukuha ubwo iryo ryaba ari isomo rindi nanone hari muri ino minsi uzumva imvugo abantu bavuga cyane cyane urubyiruko ngo mpaye inka twebwe wenda mu busilamu mu idini ya isilamu ntabwo turahira ku nka cyane no ku kindi cyose kitari imana ntabwo turahira ku kindi icyo ari cyo cyose kitari ku mana mu minsi ishize nibwo nari ndi mu birori by'ubukwe icyo gihe nari nyoboye ubwo bukwe Shehe Mugisha Yusufu niwe wavuze uburyo ngo sekuru yinjiye idini ry'ubuyisilamu aryinjiye bamubwira yuko nta urahira ku kindi kitari imana noneho ngo ahita avuga ati ngiye rwose iri dini ryanyu ndarivamo niba ntazarahira ku nka baramubwira bati rwose ntabwo nzajya mvuga ngo yampaye inka baramubwira bati ntabwo bibaho ati nibura mu nyemerere nzajya mvuga ngo Allah yampaye inka baramubwira bati nibura ibyo ngibyo byo bifite ntacyo bitwaye
ariko ni nta nikibazo nta nikibazo byo noneho rero mu busanzwe mu kinyarwanda kwera ko mu kinyarwanda dufitemo abatunzi n'inka tuyiha agaciro gakomeye cyane uzasanga hari abantu birahira ababahaye ababagabije umuntu avuga ati yampaye inka noneho muri ino minsi umuntu ugiye kwirahira wumva yirahira ngo mpaye inka nubwo ngo ntabwo ari umuntu wirahiye waguhaye inka ahubwo ugiye kuvuga yuko uhaye inka wihaye ndese mpaye inka mpaye inka ariko ubundi abantu barirahira ngo yampaye inka noneho wabifatanye uti yampaye inka uzunga abantu bavuga ngo yenda twongera kubishimangira yuko kurahira ku kitari imana bitemewe cyane ngo nabareye bavuga ngo ndagapfusha rukara bose binjye ndagapfusha rukara cyangwa ngo bagahita nabo bigira bigufi ngo pfusha rukara ugasanga umuntu iyo ngiyo mu majyaruguru niho abantu bajya barahira ngo ndagatora mama ngo ndakenda ibyo ntabwo ari indahiro y'umuyisilamu indahiro y'umuyisilamu arahira ku mana nyagasani cyane byose cyane aho mperuka inyigisho mwajyaga mutwigisha kandi na n'ubu mutwigisha nuko ahubwo mudukangurira yuko mutubwira yuko imana ariyo ishobora kurahira ku kindi icyo ari cyo cyose mu biremwa byayo cyane ariko twebwe abantu tukaba turahira kumana gusa intumwa y'imana muri hadithi iravuga ngo la tahlifu bi abaikum ntimukarahire ku babyeyi banyu bababyara faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut uzashaka kurahira ajya arahira ku mana yonyine gusa cyangwa aceceke wenda ninde se wenda wenda oya wenda uri usa nkaho utizeye neza ibyo uri kuvuga wenda wazaza ejo ntabwo ari yenda wa yenda wazaza ejo oya wenda wenda wazaza ejo mu hanyuma biremeye kuvuga ngo wenda yaza tukareba wenda yaza tukareba wenda nuva ngo niryo rikoreshwa gusa nta yenda ntabwo ari yenda ntabwo ari nenda hanyuma nenda kujyayo nenda kujyayo nenda kujyayo ubu ushatse kuvuga ngo ndi hafi kujyayo hari ibintu mu hari amagambo mu gitabo cya Bizimana Simoni yego aho muherukira ari umushakashatsi mu byerekeranye n'indimi Bizimana Simoni ntekereza ko yari n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'indimi mu gitabo cye cyitwa imiterere y'ikinyarwanda niho agaragaza ibintu bita amagambo bita ibyegera nshinga ntabwo ndi bubikomozeho cyane wenda nenda kimwe gishobora kuba icyegera nshinga ikindi kikaba inshinga ariko tukaza kubivanga reka no kuza kwinjira cyane mu kiboneza mvugo cy'ikinyarwanda yego muri ino minsi uzabona abantu ahakoreshwaga yego bakoresha yi nkaho ari impundu bari kuvuza ukabwira umuntu ikintu akakubwira ngo yi ngo yi oya nta ni yego ntabwo ari yi cyangwa ngo hoya oya koya yo kurekayo ngo yoyayo bareka ibyo ngo boyayo boya ayo bareka ibyo boyayo se ni ikinyarwanda ni ikinyarwanda ariko hari imvugo utazasanga zikoreshwa n'abantu benshi kubera ko ururimi turi buze kubibona ururimi ruravuka rugakura rugasaza rugapfa buriya hari uyu munsi ntekereza ko uramutse uzuye nk'umwami nuko ntabwo dufite ubushobozi bwo kuzura urugero nitangiye kuzura ni ukw'imana nk'umwami reka tuvuge ngo uramutse uzanye nk'umwami Mibambwe Sentabyo ukamuzana akaza mu nteko rusange y'abaturage akumva aho abaturage tuvuga ikinyarwanda byose umenya yashaka umusemuzi kuko yasanga ikinyarwanda hari ibindi bishya byinshi byajemo agasanga w'ikinyarwanda yarazi ni 20% y'icyo turi kuvuga ujya kumva ngo ingo hari yego bashyizemo ingo ukumva ngo ni ingo ukumva aho twa hari n'amagambo burya cyangwa hari n'abavuga ngo igo igo ukumva hari n'amagambo yagabanye
yatswa gaciro cyangwa se yafashwe nkuko atarameze ugasanga umuntu ngo vayo nkubwire ugasanga umwana wari kukubwira ngo vayo nkubwire vayo nabwo ntagari kinyarwanda vayo ni kinyarwanda ariko kirimo ikinyabupfura gikeye ubwira umuntu uti ngwino ngwino hano ngwino hano nkubwire ntabwo uzabwira umuntu ngo vayo vayo nkubwire vayo nkwereke vayo nkwereke ni kinyarwanda rwose kiri ni kinyarwanda kirimo kinyabupfura hanyuma biri abavaho ntaribi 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 ni imvugo idasobanutse imvugo zo kumuhanda idasobanutse nta n'umuntu bavaho ni imvugo zituyubahije ni iriki ubundi ryo ribi ngo tuzabona nejo ntaribi ese uremeye urahakanye urabigaye ubifashe mu ruhe rwego aha urumva ngo hagomba gukoreshwa nta kibazo niba ubyemeye uravuga nta kibazo naho kuba ntari ibi ni ibintu bidasobanutse sinzi na nta kibazo nabyo uko twagombye noneho hari ni hari n'amagambo uzasanga ibihekane byari biyarimo twarabikuyemo yego ugasanga umuntu nta kivuga impuhwe ahubwo asigaye yivugira impuhwe icyari intama cyabaye inama wabisoma nabi utarebye kubera ko mu nyandiko isanzwe ntitwandika dukoresheje amasaku ugasanga ese yashatse kwandika inama nta nama wabonye nta ntama wabonye ugasanga yabyanditse kimwe ubwo hari intama hari n'inama ngo inama nakugira inama ntafite tujye turya inama ngaho tekereza wandikiye umuntu wamwandikiye urugero ubutumwa bugufi uti muzantegurire inama nzaza aho ngaho ariko ukandika ngo muzanshakire intama nzaza aho ngaho wenda ni intama washaka yukubanga noneho undi akandika ngo muzanshakire inama nzaza aho ngaho bakagira gutya bagategura nyine inama ubwo nuko ngo intama yo kurya ni inama ata bitandukanye n'inama ya meeting iyo ni nayo yonyine gusa n mu cyongereza ururimi rero uriya ruratira ururimi mwe mu gukungahaza ururimi yego ururimi habaho inzira imwe yo gucura amagambo gucura amagambo ni ukuvuga ngo ucura ikintu kitari gisanzweho ushobora guhera ku cyari gisanzweho ukazana ikindi gishya ugacura ijambo hari nk'ijambo njya numva rishya imbaturabukungu ibyiciro by'ubudehe inama ngishwa nama agahimbazamusyi na kera ko ni ijambo natangiye kumva kera kuko hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo agahimbaza umusyi umugani umenye ubundi bituruka ku gise guhimbaza umusyi guhimbaza ni ukuvuga nyine gutuma arushaho kwishima umusyi ni wa wundi uri gusya amasaka akoresheje urusyo n'ingasire agahimbaza musyi rero agatuma uriya musyi agira bya bindi mu rundi rurimi bita ngo ni morale agira akanyabugabo kaba mu ngasire cyane ni ukuvuga ngo aramutse asya bikanga rwose yacika imbaraga ariko aramutse asya bikemera buriya yagira imbaraga cyane buriya rero iyo nkatwe twababwiriza butumwa yego hari uwibaza ngo banza ubaze koko ni umubwiriza butumwa kuba ntarahagurutse mu musigiti ngo mvuge kubera ko hari abahavugira cyane ariko nanjye hari aho nshobora kuba navuga ikindi rega nahita mvuga kuri icyo buriya buri muntu wese ni umubwiriza butumwa buri muri isilamu ahubwo kuri kondisiyo ebyiri ubutumwa utanga bugomba kujyana n'ubumenyi ufite ndetse bukanajyana n'abo ushobora kugeraho naho ubundi buri muntu wese ategetswe kuba umubwiriza butumwa bigarukira ku bushobozi n'ubumenyi afite no kuba ashobora kugeraho nubwo ntabwo ari ikosa kujya mu musigiti ukumva hutuba y'ijuma inyigisho z'ijuma wataha ugeze ku bawe ku mugore n'abana ukabigisha ibyo wumvise iyo nayo ni dawa n'ibwiriza butumwa ushobora kugera mu rugo
kubera ko wa murongo wa Qur'an yego ntazi kusoma mu cyarabu ariko nibura nkabwira umugore nti ashirafu yifashishije imirongo ya Qur'an atubwira yuko atubwira yuko tugomba kubana neza yego atubwira yuko tugomba kubanira abaturanye neza atubwira yuko ku munsi w'imperuka bizagenda gutya ibwiriza butumwa narikoze ehe cyane noneho rero ubutumwa narinde kuvuga ku bintu bijyanye no gukungahaza ururimi gukungahaza ururimi narimaze kuvuga gucura amagambo mashya gucura amagambo mashya hakabaho no gutira amagambo mu ndimi z'amahanga buriya telefone ni ijambo dukoresha mu kinyarwanda ku buryo wariwe wese bidasaba yuko habamo umusemuzi hagati yanjye uvuga ijambo telefone n'undi bwira ikanzu n'ururimi rw'igiswahili ariko biremewe mu kinyarwanda turarikoresha nk'ikinyarwanda amasogisi n'ururimi bikomoka mu rurimi rw'icyongereza ariko turarikoresha ngora Michelle bajya bavuga niba ari byo koko eh abazungu bagiye kugura isoko ngo bagezeyo umuzungu umwe aribonye ati c'est gros mais ngo c'est gros mon cher c'est gros mon cher ngo ninini mugenzi wanje shuti yanje noneho umunyarwanda ari uhari c'est gros no kuvuga ngo ninini umunyarwanda ari uhari ngo ngo bayise gros michel mukanya niho narindi gusoma noneho nsomye ngo uburyo indimi zigenda zitira ijambo neza neza rikaba nk'ikinyarwanda nsanga ngo kera burugumestre yabaga ari umuyobozi wayoboraga komini noneho ngo bari baramwise buguru mwisekuru nyine abantu bavuga ikinyarwanda abaturage babuze uburyo bamwita burugumestre babura uburyo bazajya babivuga bahita bavuga ngo ni buguru mwisekuru executive yaba uw'umurenge yabo uw'akagari yabo uw'iki abaturage bamwise gitifu nukuvuga ngo baba bafite uburyo bagenda batira ijambo bakarihuza n'ikinyarwanda njye wareba muri telefone yanjye ntabwo rwose yabona ahantu handitse executive oya ni gitifu hanyuma se buriya ku kayi ikaye cyangwa se ikaramu yo samazina yatekereza yuko byavuye mu cyarabu icyarabu kigaha igiswahili igiswahili kigaha ikinyarwanda ntinuza ikaye ntinuza ni ururimi rw'icyo nako rw'igifaransa ibyo byose rero bituma ururimi rukungahara hari igitabo nigeze gusoma cyitwa lahabe langue vivante ngo icyarabu ururimi rudapfa birashoboka yuko icyarabu ahari kitagira amagambo mashya yo ahita apfa nk'uko izindi ndimi zihita zitira amagambo agahita yongera apfa wowe urabizi buriya kundusha wenda nanjye nidukorana ikiganiro nzabikubaza ariko narwo ruratira ururimi rutira no mu cyarabu riga baravuga ngo aloha tatazawaje ni ukuvuga ngo indimi zira ubundi biva mu jambo kurongorana ni ukuvuga ngo ziragira ziratizanya amagambo nyine zikinjiranamo siko n'abafaransa babivuga buruzi ko no mu cyarabu harimo amagambo arimo ariko ari amagambo yo hanze y'icyarabu arimo kabisa amagambo hari ibintu kera nigeze kwiga mu rurimi rw'igiswahili ibyo bita uwaji wa lugha indimi nazo zifite uburyo ziherezanya amagambo nubwo ngo rero indimi nazo zifite uburyo zigenda nyine zihererekanya zitizanya amagambo ariko gukoresha ijambo ry'urundi rurimi kandi hari iryo muri urwo rurimi harimo abazi ko ari ubusirimu umuntu akagenda akaremesha inama inteko rusange y'abaturage batazi gusoma no kwandika maze gitifu agatangira ati tuzashaka uburyo dukusanya ideas dutangire kudiringana issues hanyuma conclusion izavamo tuzayiba communicating ese koko uwo wabwiye
yabyumvise mururimi habamo ikintu bita babyita kirogoya kirogoya z'ururimi kirogoya z'ururimi nubwo ngo njewe nyakuvuga na nyakubwirwa hagati yanje nawe ngashiramo reka mbyite uko ari kirogoya ni nkarido n'urusika n'urusika bashyizemo urusika rushobora gushingira ku magambo nakoresheje ese koko ijambo ndi gukoresha ubundi kuribwira ari kuryumva kuko niba ndi gukoresha ururimi yego abantu bakajya bakoma amashyi wewe ukagira ngo barishimye ariko ntabwo bari kumva ibyo uri kuvuga ibyo ndi kuvuga ni byiza yuko rero nk'ababwiriza butumwa dukoresha ururimi uwo tugiye kubwirizaho ubutumwa akaba yashobora kurwumva reka ntange urugero ndatanga ingero hari ahantu nari nigeze kwandika buriya muri buri dini bafite uburyo bashobora gukoresha amagambo ku buryo uramutse utari uwo muri iryo dini yego ushobora kudasobanukirwa ibyo bashatse kuvuka buriya nko muri kiliziya gatolika kiliziya gatolika njye wenda ndayivuga kubera ko nayibayemo imyaka myinshi bashobora gukoresha amasakaramentu ugiye hariya mu musigiti ukabwira abantu iby'amasakaramentu ntekereza ko abenshi batabyumva ntacyo batoramo ukababwira ibyerekeranye na rozari ukababwira ibyerekeranye na liturujiya ukababwira hostia ukabibwira ugusigwa kw'abarwayi ngo twari twagiye mu gusigwa kw'abarwayi kwa kanaka abantu bashobora kumva yuko ari umurwayi bari bari gusiga amavuta wenda cyangwa se yaramaze koga kugira ngo bamusige amavuta ariko nk'iyo tuvuze muri kiliziya gatolika gusigwa kw'abarwayi tuba dushatse kuvuga yuko ni isakaramentu rihabwa umurwayi mbese ni ubusabe asabirwa ni imigenzo akorerwaho ijyanye na kiliziya mu gihe arembye bigaragara yuko ashobora no kwitaba imana ni mu rwego rwo kumweza hanyuma rero natwe uramutse ugiye wenda nko mu rusengero runaka rutari umusigiti ukavuga uti ubu ngubu iswara y'uyu munsi irabigizwe na raka eshatu ntekereza ko batabyumva ukavuga uti kandi turibuze kurara turibuze guhagarara igihagararo cya tahajuti dushake twese tuze kuzana imiswafu ariko tuze kuza twamaze gutawaza ubwo butumwa ntabwo buzumvikana neza ahubwo si ibyo ngibyo ko bikorwa cyane na bamwe mu babwiriza butumwa bacu ugasanga mu byo ari kubwira abantu huzuyemo mbese amagambo y'amatirano cyane buriya ntibisaba yuko umuntu mu gihe akoresheje ijambo rindi yagerekereza no mu kinyarwanda kugira ngo bose batware ubutumwa nibyo hari niba ari urwenya niba atari urwenya simbiza ariko ngo ni umukecuru wigeze kumva bavuga ngo bagiye gukemu iswara we akagira ngo bagiye guca imiswara imiswara yo yari ayizi ko ari imikeka bagiye guca imiswara imiswara yarayitwara yari iri aho ngaho kugira ngo bataza kwica mu yindi miswara kugira ngo ururimi niba abantu bari gukoresha ururimi bakagombye gukoresha ururimi ku buryo ubwirwa nawe agomba gutwara ubutumwa bwahawe abari aho ngaho aha ngaha rero twari twabonye yuko iyo uri gukoresha ururimi ukarukoresha nabi uri kubwira ashobora kwibanda kukumva cyangwa se gusesengura rwa rurimi kuruta gusesengura ibyo washaka kumubwira agasigara avuga agasigara we yitekerereza uburyo wakoresheje nabi ururimi aho gutekereza uburyo bwo gushyira mu bikorwa ibyo wamubwiye muri rwa rurimi ni ngombwa yuko rero burya iyo umuntu ari gukoresha ururimi abanza no kureba abagiye gukoresha rwa rurimi buriya uburyo si ndi umusirikari ariko abasirikari bagira ururimi rwabo bashobora gukoresha ngo tuzagenda ngo nitumara kugenda ngo aduye tumufate mateka
hanyuma aduye ni tumara kumufata amateka tuzagenda ducukura indaki izo ndaki zacu buri wese azaba afite magazine nk'icumi urumva ubu muntu yavuze mu gisirikare yavuze mu rurimi rwawe te hanyuma abandi bahagare kuri patrol abandi bakore foreign hanyuma buri section yose ijya ukwayo baratunika manda atange atange oda uwo muntu ari gukoresha ururimi rwabo mu gisirikare ariko naramukaje mu rusengero agakoresha urwo rurimi tuzavuga tuti umuntu byamuvanze abashumba bafite ururimi rwabo bazakoresha yego abahinzi bafite ururimi rwabo bazakoresha ababwiriza butumwa bafite ururimi rwabo bafite imvugo reka nkoresha imvugo bafite imvugo zabo bazakoresha ni ukuvuga ngo rero niba ugiye kubwiriza ubutumwa banza unarebe ngo abo ugiye kubwiriza ubutumwa ni bande hari igihe mujya mutanga urugero rukansetsa urugero rujya runsetsa ego ni nyinshi ariko rumwe muzo muzisetsa ni igihe iyo muri kutwigisha ibintu bijyanye no kuragura mukatubwira kuraguza inyenyeri ese koko mu muryango nyarwanda ibyo kuraguza inyenyeri turabizi ntabwo tubizi ntabirimo simbizi sinigeze kumva umupfumu uraguza inyenyeri ngewe wenda icyo nibuka kuri icyo nuko muri mu bijyanye n'imyizerere y'uwisilamu mu somo rya tawhidi buriya mu myemerere hari igihe bigisha iyo tuvuga ibice bijyanye n'amarozi akorwa cyangwa no kuraguza bikorwa hari ibyitwa ngo ni ukureba mu nyenyeri ni ukuvuga ngo umuntu akaba yareba inyenyeri akazitegereza agahita abwira abantu ikigiye kuza ikizababaho cyangwa se urugero waza hari ibibazo ushaka kumusobanuza ku buzima bwawe mbere yo kugira icyo agusubiza akabanza kureba inyenyeri cyane yayitegereza akakubwira ati ikigaragara umwana wawe agiye gupfa muri iyi minsi ibyo ngibyo rero nibyo bijyanye n'ibangikanyamana rikorwa habanje kwitegerezwa inyenyeri ibyo ngibyo rero ni bya bindi navugaga niho nerekezaga biriya bintu ntekereza ko ari uburyo abarabu bo babikoraga abo bari babifite cyane bajyaga banandika inyuguti bandikaga inyuguti barebaga ku nyenyeri bakanandika n'inyuguti mu mucanga bajyaga bandika ijambo abajad baryandika bakareba no mu nyenyeri bakagira ibyo babwira abantu abuje kwigisha rero mu rwanda ugomba kumenya umuco wabo n'ibyabo noneho hari uburyo abanyarwanda iwacu turaguza turaguza imishwi cyane turaguza impinga n'inzuzi turaguza imbuto imbuto umuntu agacira nko ku kibabi nabonaga nivuga ngo nabonaga ngendwe mu muryango nyarwanda kuba rero narabonye ibyo mu muryango nyarwanda nta gitangaza ugahekenya amasaka wamara guhekenya amasaka ugacira ku kibabi bagafata cya kibabi bakakizingazinga kugira ngo ya mbuto babyita imbuto ya macandwe yawe ari muri ya masaka umenya hari amasaka ari ayatumaga ya macandwe yawe atari buze kumva bakayajyana ku mupfumu umupfumu afite uburyo abisesengura akababwira akababwira ati uramutse usomye mu gitabo cyitwa ni igitabo cyitwa intambara y'abazimu niba nibuka neza ni icya padiri ninza kwibuka izina ndarivuga izina ry'uwo mupadiri ntabwo ryibutse avuga intambara y'abazimu akavugamo ibyo guterekera n'ibiki byose abantu bafite uburyo iwacu mu muryango nyarwanda ntabwo mbivuga ntabwo mbishyigikiye ariko iwacu mu muryango nyarwanda haba nk'ikibazo iki n'iki ugasanga wenda nk'ibiryo biragaga cyane ibiryo byagaga cyane bati buriya hari umuzimu umuzimu burya umuntu agabanyijemo ibice bibiri hari umubiri na roho ubwo mu kinyarwanda ni umubiri n'umuzimu bagahita bavuga bati buriya hari umuzimu uri gutanga ubutumwa ubu n'ubu ariko b'abanyarwanda ntabwo bo bafite ubushobozi bwo guhita basesengura ibijyanye n'uwo muzimu bakagenda ku mupfumu umupfumu ubwo ni umuhanga mu bijyanye no gusesengura ibijyanye n'abazimu n'ubushake bwabo n'uburyo babatsirika cyangwa se babatsinda baka ingeso ntuza ibyifuzo byabo bagashobora kubihaza akagenda ati umuzimu uri kubatera ni runaka arashaka iki
akenshi na kenshi hakoreshwa inzoga mu guhaza ibyifuzo byabo kubera ko usanga mu Rwanda mu muryango nyarwanda inzoga yarakoreshwaga na benshi bityo rero bati mu muhi inzoga bityo aratuza ubwo ntabwo ndi bwinjiremo nta nubwo mzemera ibyo bintu ntabwo mzemera rwose nta nubwo ndi bubyinjiremo cyane gusa aho naganishaga ni ukuvuga ngo yego izanyigisho zakagombye kugana mu buzima bwacu bwa buri munsi yego aho kugira ngo zigane mu buzima bw'abarabu kubera yuko uri kwigisha umunyarwanda yego niba ari ubuhinzi ntekereza ko umunyarwanda uri bumwigishe uhereye ku guhinga ibishyimbo ibijumba amateke ibiki byose aho kumukangurira guhinga itende cyane aramubwira guhinga itende saranarizi ni nka bya bindi mujya mutubwira ukadubwira muti ubusabe basaba gutya mucyara bubagira gutya itende ryo nkaryo rifite wenda umwanya mu Uislamu ukomeye cyane n'akamaro karyo ntabwo kakirengagizwa ahubwo ugomba no kureba wenda bubwira niba izo mbuto zera aho batuye zirera aho batuye kuko nabyo burya ni ingenzi urabakangurira kubaga ingamiya ngamiya ntabwo mvuze ko itabaga barayikurahe kwingamiya uri bukangurira umuntu kuyibaga ataranayibona yego uri bukangurira ni ukuvuga ngo urakangurira umuntu wenda iyo ntama iyo nka iyo hene kubera yuko nayifite nuvuga ngo hari ahantu none uzajya mu cyaro hano mu Rwanda iyo ngiyo mu misozi ubwira abantu ibintu usange rwose nta nubwo bari kubyumva hari ahantu hari handitse ngo bacuruza itende ariko abantu barazaga ngo ni ryari ryo mu rwagwa hari ibisigazwa biba hasi mu kibindi cyangwa mu ijerikani hasi mu rwagwa abantu none se hano naho umucuruzi itende ryari ndi ryo mu rwagwa nuvuga ngo abantu umuntu buriya hari ibintu ushobora kumbwira kutarya ingurube wabibwira undi muntu ntanabyumve njyewe kutarya ingurube bimbwiye mbyumva neza kuruta wa mwana wa hano mu mujyi utarabona n'ingurube ntuzanywe inzoga njye inzoga narayinyoye mpita numva n'ikibi cyayo hari igihe njya kwiyogoshesha bakanshyiraho ya rukoro yandi basiga mu mutwe ya rukoro neza mpita nibuka Kanyanga kubera ko Kanyanga narayinyoye nuvuga ngo mutwigishe muhereye muri bwa buzima tubamo cyane mu buzima mbese nicyo kintu cy'ingenzi mutwigishe muhereye muri bwa buzima ibyo nibyo byitwa fiqhul bi'a kujya kwigisha abantu ni ngombwa kubigisha ugendeye aho bari aho batuye ukabigisha ubahereza ingero zijyanye n'ibyo babona hadithu nnasa bima yaqiluni iyo ni imvugo y'umusahaba aravuga ati mujye muganiriza abantu iby'ubwenge bwabo bushobora kwakira buriya hariho igihe ujya kwigisha abantu ugategura isomo mu mvura wagera ugasanga ni mu mpeshyi ukabigisha ibyo mu mvura ukabaha ingero zo mu mvura kandi wagezeyo ari mu mpeshyi uri gukangurira abantu guhinga ariko wagezeyo mu ibagara wakagombye noneho kubijyanisha n'ibijyanye n'ibagara kuko nicyo gihe cy'uwo munsi ntabwo rero buriya ushobora kwigisha umuntu ibwiriza butumwa naryo rishingira ku muco cyane ku muco umuco w'umuntu ni uwuhe umuco w'umuntu uriya umuco njya kuza muri iki kiganiro navuganye na Profeseri Mbonimana Gamariyeri Profeseri Mbonimana Gamariyeri ni umuhanga ari mu bantu nemera hano mu Rwanda mu bijyanye n'ururimi rw'ikinyarwanda umuco amateka na filozofi ntekereza ko ari nabyo yize muri kaminuza gatulika y'i Ruve mu gihugu cy'Ububiligi ni umusaza umuntu wabonye diplome ya gaheraheza yayindi mwita PhD mu 1981 urumva ni umusaza mukuru ubu ni umusaza uri mu gihe cy'izabukuru ariko ni inshuti yanjye cyane nkunda kujya kumubaza nanjye ibyo ntasobanukiwe akansobanurira ikindi kintu nari nibagiwe ni umuhanga nanone mu bintu bya muzika yego mu bintu bya muzika buriya n'indirimbo uzumva z'umuririmbyi witwa Bikindi Simoni yaramenyekanye cyane mu gihe cya jenoside no mu gihe na mbere ya jenoside
niwe wagiye gusobanurira urukiko rwarusha uwo musaza na nahoranye nawe niwe wagiye gusobanurira urukiko rwarusha mu kuzisesengura kugira ngo abacamanza b'urukiko rwarusha bumve icyo zivuze message eh urumva ko ni numuhanga mu numuhanga muri muzika ajya mbwira yuko mu gihe umwami rudahigwa mu gihe umwami rudahigwa yabatizwaga niwe wayoboye korali yamuririmbiye urumva ko numuhanga bese mu bintu bya muzika nabyo numuhanga cyane niwe wambwiraga yambwiye ngo umuco ambwira ngo umuco ngo ni urusobe ntabwo ari ikintu kimwe ahubwo ni ibintu byinshi yambwiye ngo umuco ni urusobe bw'imyumvire imyemerere imigenzereze imibanire n'ahantu ni ngo imyumvire ushobora kugira imyumvire itandukanye n'iy'umufaransa nigeze kubona hari ikiraka nari mfite cyo kwigisha abanyamahanga noneho rimwe nza kumuha urugero mu Giswahili ngo inkoko yanduje igitabo ngo nabivuze mu Giswahili ngo inkoko yanduje igitabo umunyamerika akaza arandeba mbonageze kuri agira gutya ngo I remember I'm in Africa ngo ndibutse ndi muri Afurika namaza ntese kubera icyo uvuze utyo arambwira ngo nibazaga aho inkoko yahurira n'igitabo ngo njye nk'umunyafurika kuba inkoko yahura n'igitabo ni ibintu bisanzwe ariko we kuba inkoko yahura n'igitabo ni ibintu bidasanzwe kuko aho ibitabo biri naho inkoko iri n'ahantu hatandukanye niwe ngo rero imyumvire y'abantu abantu uburyo bari imyumvire yabo ishobora gutandukana bitewe n'aho bari cyane rimwe ngo umwana wo mu mujyi yagiye iwabo mu cyaro murihangana nkunze kuvuga ibintu birimo no gusetsa ariko harimo ubwenge bwinshi ngo rimwe umwana wo mu mujyi ntumbaze ngo n'uwo mu mujyi wa Kigali cyangwa se n'uwo mu wuhe mujyi ngo yagiye iwabo mu cyaro yego ajya gusura sekuru ahageze ararana na sekuru yego uwo mwana wo mu mujyi iyo iwabo bashakaga kuvuga kwihagarika babyitaga kuririmba noneho nijoro ari kumwe na sekuru baryamye yumva ashatse kwihagarika abwira sekuru ati sogoku ndashaka kuririmba sekuru we ntiyamenye ko kuririmba ari ukwihagarika sekuru aramubwira ati ariko se mwana wa uraririmba iki muri iki gicuku ati nibura umwana atari ko sogoku ndashaka kuririmba sekuru ati ngaho ndirimbira mu gutwi umwana nyara sekuru mu gutwi yihagarika mu gutwi kwa sekuru birumvikana yuko inyumve ngo nzanye wende ijambo rikomeye ho gatoya ariko basomye igitabo cya muri hano Benedigito cyiga mvugo niga amajwi ubwo bashobora kubyumva mu buryo bworoshye inyumve ni inyumvisho iyo umuntu avuga njye sinari nagera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko iyo umuntu avuze ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mutwe wanjye hari ishusho ihita izamo n'ukuntu hameze iyo ni inyumve icyo umuntu yumva hari n'inyumvisho rya jambo mvuze noneho abafaransa babyita signifia na signifie icyo umuntu ijambo umuntu avuze nicyo umubwiye yumvise mbese ishusho ryayo ifoto iyo bavuze ngo numva hamezeho gutya na gutya na gutya ugerageza kumva ukuntu hameze kandi utarigeze ugerayo utarigeze ugeramo noneho rero imyumvire abantu bagira imyumvire itandukanye
imyumvire itandukanye imyemerere uretse ko nge nawe dufite imyemerere imwe ariko ntabwo dufite imyemerere abantu bose ntibagira imyemerere imwe imigenzereze umwe ashobora kugenza kuriya undi akagenza atya ku buryo ushobora kuvuga uti iyo migenzereze ntabwo ari y'i Rwanda iyo migenzereze ntabwo ari y'i Rwanda rimwe nigishanyaga n'abanyekongo umunyekongo haza kunyura umuntu ucuruza karoti agura karoti arazironga aho ngaho kuri robine imbere y'idirishya abanyeshuri bigira ahagarara ku idirishya arazihekenya nanjye mpaho ampayeho nanga kuzihekenya ku mutima naravuze nti iyo migenzereze iyo migirire si y'i Rwanda ntabwo ari iyino ariko iriya migirire ku munyekongo ntibisanzwe niyo mpamvu hari igitabo nanditse n'ubushakashatsi nakoze bw'imyaka itandatu ndavuga nti nujya kujora umuco w'abandi ntukawujore uhereye ku wawe ahubwo jya uwujora uhereye ku wabo ni ukuvuga ngo njyewe kuba mbona yuko iki ngiki gikwiye nk'umunyarwanda ntabwo nakagombye kumva yuko gikwiye no ku mufaransa n'ubundi umufaransa ahubwo sugira ngo uhereye ku wabo wapfa kuwujora uhereye ku byabo basanzwe bafite ntabwo wapfa kuwujora ariko nuhera ku byawe usanga uzawujora uhise unyibutsa umwarimu watwigishaga muri kaminuza y'u Rwanda hariya imbale buriya nabanje kwanyura mbere yo kujya mu barabu yigize kutubwira ati mu makosa tujya dukora ni ukumva nk'umuntu uva muri Nigeria cyangwa se muri Nigeria ari kuvuga icyongereza warangiza ukamuseka ati kuri uyu museka kubera imivugire afite y'ururimi rw'icyongereza ushobora gusanga nawe uyuvuze wewe wizera ko ari wowe uvuga neza nawe ahubwo yumva bisekeje hari nyakwigendera Sanganira Jota yari umuhanga mu rurimi rw'igifaransa yaranyigishije mu rwunge rw'amashuri rw'ishyogwe niwe wigeze kudusetsa uburyo Alexis Kagame ngo yarabigishaga icyo gihe kuri kaminuza y'Ubutare noneho akajya avuga igifaransa yakivuga ngo abazungu b'ababirigi bakajya bamuseka akavuga ati njyewe nzamenya kuvuga igifaransa nk'ababirigi umunsi ababirigi nabo bamenye kuvuga ikinyarwanda nk'abanyarwanda burya rero guseka umuntu ngo yavuze ururimi nabi njyewe rwose buriya ufashe nk'umufaransa ukamubwira ngo soma izina neza rya nyirankumbuye kwesa imihigo y'inzego z'ibanze ntabwo cyubahiro uri kumva ururimi ntabwo ashobora kurivuga neza kimwe nuko nanjye hari amazina ntashobora kuvuga neza y'iwabo cyangwa ayahandi hari mu itangazamakuru hari umuntu ndumva ari muri ibi bihugu byo muri Afurika yo y'Amajyepfo witwa Morgan Tsvangirai abanyamakuru kwese nta n'umwe wahuzaga n'undi kuvuga Tsvangirai nge mvuze Tsvangirai kubera ko ariko navugaga ariko ushobora gusanga nta naho bihuriye n'uko barisoma harimo abavugaga Tsvangirai harimo abavugaga nubwo ngo ntabwo twese twarivuga kimwe kubera ko tutaraba muri urwo rurimi hari umwe mu bantu b'abanyarwanda yagiye kuvuga ngo akanyamasyo aravuga ngo ni agasicyamanyo ngo ubuzinganjwiri aravuga ngo ibujwiri nzi hari uburyo yari bivuze ni ukuvuga ngo kuba navuga ikintu uko kitavugwa mu rurimi runaka nta gitangaza niba iby'iwacu navuga ariko rero ni akarere kitwa gutyo ngo ubuzinganjwiri ubuzinganjwiri ntekereza ko ari n'umurenge wa buzinganjwiri uri buze kureba umuco rero hari ibyo tujya tugira ngo ni umuco wacu shehe mu barabu aho wize ntibasuhuzanya cyane
noneze kubera iki bo ahubwo bafite izindi ndamutso zabo z'uburyo basuhuzanye eh nk'aba Saudi Arabia nko muri Saudi Arabia usanga umwarabu azamuka gasoma mugenze ku ruhanga eh hari n'igihe asoma hano kuzuru mm. Ni mu bico yabo cyangwa se mu mpande z'imisaya twajyaga ni buryo basoni bwo buryo basuhuzanya abagabo twajyaga tujya mu mwisominari ntoya abasudani nabo bagakubita mishi hano kubita twajyaga tujya bose kandi bakubabazanya n'imbaraga niko gusuhuza twajyaga tujya gusura abaseminari bo mu seminari ntoya yikabwayi noneho yaguhobera akanagusekura mu gahanga eh ariko abo na umwe yaje kubaza ati ariko se ko musekurana mu gahanga eh byagenze ngo yininda mu kanyo yacu cyane eh nuwe ngo rero kuramukanya ntabwo ari umuco w'abanyarwanda bonyine yego ahubwo nabandi bararamukanya gusa wenda uburyo turamukanyamo eh butandukanye n'ubwo abandi bushobora gutandukana n'ubwo abandi amagambo dukoresha turamukanya ashobora gutandukana naye abandi bakoresha baramukanya gira umugore gira umugabo gira abana baramutse baramutseho bwakeye bishobora gutandukana ushobora gusanga mu barabo badusuhuzanya bavuga ngo bwakeye ushobora gusanga mu gusuhuzanya kwabo batifurizanya kugira inka eh wende ushobora no kunurugera eh buriya abantu ukurikije umuco wabo hari ibyo baha gaciro kanini abandi badaha gaciro kanini nyemerera nkubwire mu rurimi rw'igiswahili ntabwo nzi ururimi rw'igiswahili cyane ariko ndagerageza buriya mu giswahili iyo bashaka kuvuga ngo kanaka afite amaso meza ubundi mu kinyarwanda bajya bavuga ngo uriya mukobwa afite amaso nk'ayinyana ariko bo ntabwo bavuga yuko afite amaso nk'ayinyana kuko inyana birashoboka ko batayiha agaciro nk'uko twebwe tuyiha agaciro ahubwo baravuga bati fulani ana macho mazuri kama samaki aliyeoza afite amaso meza nk'ayisamaki yaboze samaki yabozi wabo ubwo ngubwo ifite agaciro birashoboka yuko abanyekongo nabo bafite inzu baha agaciro nk'abanyarwanda baravuga bati kanaka agenda nk'abagesera ariko abafaransa ntabwo bazavuga ngo kanaka agenda nk'abagesera cyangwa umuti wampereza abagesera sinzi niba mu bufaransa bafite ubwoko bw'abantu bitwa abagesera ahubwo uzasanga wenda bitana ba mwana n'abongereza bavuga bati to take cyangwa se to have a French leave ubu kugenda nk'abagesera ubwo iwacu mu kinyarwanda abongereza bavuga batyo abafaransa nabo bavuga bati file a l'anglaise ubu ni ukugenda nk'abongereza kugenda abantu baravuga ngo ni French leave abandi bakavuga ngo ni file a l'anglaise ni ukugenda nk'abongereza abandi nabo ngo ni ukugenda nk'abo tukavuga abagesera abanyarwanda tuti kanaka yagiye nk'abagesera ni ukuvuga ngo rero umuco ushobora kuba hari ikintu runaka iwacu dukora gutya yego imigenzereze ariko imeze imyemerere imibereho igatandukana n'iy'abandi niyo tugarutse mu buyisilamu dufite buriya mu buyisilamu dufite amahame ubuyisilamu bugenderaho mu mategeko ibyo bita fiqhi hari amahame atanu makuru amategeko yose y'ubusilamu agenderaho ayo mahame atanu muri yo harimo itegeko rivuga riti cyangwa ihame rivuga riti al'adatu muhakama umuco aha iwacu mu buyisilamu mu mahame buriya makuru niho twavugaga dufite ubuyisilamu buzengurukaho dufite ihame rivuga ngo al'adatu muhakama bisobanuye ngo umuco w'abantu mu idini tuwugenderaho ni ukuvuga ngo tuwuha agaciro mu buyisilamu ariko bo bakongeraho kondisiyo ma lam tukhalifu ashariya igihe uwo muco utari kugongana n'amategeko y'ubuyisilamu ni ukuvuga ngo umuco w'abantu turawufata tukawuha umwanya tukawubaha hanyuma twe tukareba ibitagongana n'amategeko y'idini n'ubundi tukabigenderaho nta kibazo hanyuma ibigongana n'idini tugashyira ku ruhande kubera yuko umuco w'abantu urahindagurika mu gihe idini ryo amategeko yaryo ahora ari ayandi ni ukuvuga ngo niba dusari gatanu ku munsi mu buyisilamu nta munsi n'umwe biteze kuba kane nta n'ubwo biteze kuba gatatu kugeza imperukije bitandukanye n'umuco kubera ko umuco w'abantu wo birashoboka ko nyuma y'imyaka mirongo itanu umuco ugira gute uhindurwa hakagira ibivamo hakazamo ibindi ariko ubuyisilamu ubwo hija ni itegeko rimwe mu buzima bwose zaka ni itegeko rimwe mu mwaka ramadhani ni itegeko rimwe mu mwaka
iswala ni itegeko inshuro eshanu ku munsi nduvuga ngo ntibihinduka nubwo hashira imyaka igihumbi ariko umuco kubera ko habamo amavugurura niyo mpamvu ubuyisilamu uvuga ngo tureba twebwe nubwo habamo amavugurura ni ibihe bihuza n'amategeko y'idini iyo bihuza buryo umuco urubahwa kandi ukanagenderwaho nta kibazo hanyuma aho bigongana dushyira umuco ku ruhande tugashyira imbere amategeko y'Imana aho wenda ni kuri kote y'ubuyisilamu buriya umuco umuco niwo uha ururimi urwo nako ururimi ni urwo rutanga ishusho nyayo y'umuco yego kandi buriye ntiwamenya umuco w'umuntu tazururimi rwe cyane hari rimwe nigeze kujya kwigisha abazungu ngezeyo boni igitabo kitwa ngo koma vivre le Rwande koma vivre avec le Rwande ngo abantu te n'abanyarwanda icyo gitabo numvishe ngikunze ariko mbura uburyo ndi bugitire nahise ngishyiraho ibyanjye nza kugitwara kugira ngo njye gusoma ibirimo ariko ngeze mu nzira ndamutelefona ndamubwira nti gitabo cyawe ndagitwaye ntese mpita nkigarura cyangwa nzakigarura ejo ngarutse yego arambwira tuzakigarura ejo ugarutse ngo abantu bafite uburyo bababwira bati umuntu akunda ibi ngibi yanga ibi ngibi agira gute na gute kuko ntiwamenya umuco w'umuntu utamenye ururimi rwe burya hari abahanga mu by'umuco nibo bajya bavuga ngo umuco nicyo ubura ntube icyo wakagombye kuba uri cyo cyangwa se ntube uwo wakagombye kuba uriwe umuco iyo ubuze niba urugero ubuze umuco w'u Rwanda hari abavuga umuco w'u Rwanda hari abavuga umuco nyarwanda ubwo nyine haba hari icyo ubuze kugira ngo ube umunyarwanda nyamunyarwanda bitandukanye no kuba umunyarwanda w'ubwenegihugu kuko ushobora kuba uri umunyakanada utazi n'ijambo na rimwe ry'ikinyarwanda kubera impamvu runaka ugahabwa ubwenegihugu ariko ntibivuze ko ugize umuco cyane nyarwanda igice kijyanye n'umuco ndashaka yuko unyemereye twazakinjiramo nk'igice ku buryo bugari tukakiba mu mizi nk'uko ururimi narwo hari buryo twagiye turuva impande n'impande wenda twazabizana mu gice cya kabiri cy'ubutaha niba muzatubonera umwanya kubera ko ngiye ndishimye cyane cyane kuri iki kiganiro tugiranye tuba turi kureba none inyungu za ba bantu kugira ngo tubatere amatsiko n'ubutaha bazaze noneho twinjira mu kindi gice tukivugeho ku buryo bugari cyane dufiteho n'insanganyamatsiko zirenze imwe ebyiri eshatu twavuga ku bijyanye n'umuco watwemerera rwose nabyemeye imana niba ikidutije ubuzima kuri ino si yego nanabwira abadukurikiye muri iki kiganiro yego ntabwo naganiriye nk'umuhanga mu by'ururimi oya nanjye ndi umunyeshuri ku byerekeranye n'ururimi birashoboka yuko nasobwa birashoboka yuko navuga wenda iby'ubushakashatsi ku rurimi butemera cyangwa se butagaragaje yego gusa haramutse hagize inyunganizi ntabwo ndi umuvomyi uvoma ngo akamyiriba ubwo rero mwazagenda mutwunganira muri comments umwanya urahari rwose umuryango urafunguye muri commentaire ushobora kuba wakwandikamo igitekerezo cyangwa inyunganizi cyangwa aho ukosora turi abantu njye iyo ngeze imbere y'abanzi baze impinduka umunyeshuri w'ururimi nawe iyo ageze imbere yanjye ahinduka mwarimu nawe wenda hari abagera imbere nawe agahinduka umunyeshuri nanjye iyo ngeze mu rwego rw'idini mpinduka umunyeshuri kimwe n'uko iyo ngeze mu bandi nanjye bandusha bahita mpita mpinduka umunyeshuri cyane hari inama nigeze kwitabira ngezeyo nasanze ari njyewe muntu utarize yego nasanze ari njyewe muntu utarize hariho igihe umuntu agira ngo yarize yego ariko ngo ni umugani sinzi niba ari umugani usanzwe ngo umwana utajya ava iwabo agira ngo nyina niwe usonga ubugari bunini yego reka nakoresheje gusonga kubera ko ari ubugari iyo uba umutsima nawe gukoresha kuvuga الإمام الشافعي رحمه الله نيوفوغا ومن ظن أنه علم فقد جهل uzi beshya yuko yamenye ahubwo niyo njije ubushize izindi zose no kuvuga ngo abandi bamenye bakavuga ngo nabura uko urushaho gutera intambwe umenya ni nako urushaho gutera intambwe ubona ko nta n'icyo uzi kubera ko buruko wiga nibwo umenya yuko ibyo utaramenya ari byinshi mu gihe buruko utiga nibwo ugira ngo ahubwo byose urabizi turacyafite urugendo rurerure rwo kwiga uramutse rero ugize icyo waba undushije hariho
muri ibi ngibi turi kuvuga yego harimo abafitemo impamya bumenyi za gahera heza cyane bityo rero ntabwo tubarusha kumenya ibyo twavuze gahera heza ubwo ni kaza gahera heza ni za PhD burya bagenda bagira ngo za mashuri yisumbuye ziki za mashuri ahanitse za gahera heza nuko nyine cyari kiganiro cyiza cyane twungutse twize n'abavandimwe muzatubwira muri commentaire niba uko mubibona ndetse n'izo nyunganizi zibaye zihari turazikeneye cyane tuzakomeza kandi kuganiriza banzu baze amani nk'umwarimu w'ururimi ndetse n'umuco ku buryo azatuba hafi mu kuba yatwungura ibyo tutazi kandi tunamusabira ku Mana yuko Imana yamuha imigisha muri gahunda ze zose za buri munsi n'abakurikira chaîne yacu tubasabira ku Mana yuko